kandi naba badamureba nabarushaga mabuno unago banyirata uresha ningondo yumura kitu mugawo musudere nabarushaga mabuno abano badamu nabo barabizi misi ni imiti ariko gale aje cyakoza kanyombye n'umunyamatiku na mukuzimu kirebe kirinde dutirebe mbaye nkinkimu ubaye inkimu umugabo we yacanzwe n'amasano maze bamujyana mu kigo cy'abarwayi bo mu mutwe aramubaza ati se nkawe n'icyo cyatumye bakuzana hano uwo murwayi ati ndakubwira yatangira ati nashatse umugore w'umusumbakazi umugore usanzwe ufite umwana yabyaye ahandi azana umwana w'umukobwa bukeye data arongora uwo mukobwa ubwo umugore wanjye ababaye nyirabukwe wa data kandi ari we sebukwe nanjye mbambaye sebukwe wa data nawe ababaye umukwe wanjye wa mukobwa namushyingiye aba nyirabukwe wa nyina na nyina ahinduka umukazana w'umukwe we menye ibyawe sirivu pure bibiri iraza kubiduhishurira ndaza kukubwira ingorane zo kutimenya umuntu utimenya yitera umwaka agura umwana w'imana jete jire agura umwana w'imana amayinite ngo naragujije none banze ko uwo muntu w'umusore ufite irangamuntu uri kuguza amayinite kantu kagira umuntu ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari kuri MTN na telefone bazayitwara uraguze bakongera ngo mukiriya mwiza icyo mbakundira baravuga ngo mukiriya mwiza kandi utari na mwiza warabambwa Icomokore mu gisekuru kihingira amafaranga Icomokore mu gisekuru cy'abafundi n'abayeje Icomokore mu gisekuru kidakira Icomokokayo kireka njye kwinywera inzoga iko Kigali bararongora na mwabantu ye baba we yewe data we yewe ma yewe uwo twasambanye aguma ashaka ko tuguma dusambana ndabyanga uwo muntu twasambanye yarambabaje yaransambanyije ndagukunda wajya ari wanyunyaruguru ati ndagukunda nawe akakuraza ijoro ukajya kubona ukabona mesaje saa munani z'ijoro ngo sheri ngo ndagukunda buriya iriya mesaje urumva mukobwa ubonye ntabwo ari we wenyine uyakiriye burya abazikoze ari nka cumi n'umunani ati mwese zikwirasiraho icyarimwe uza akagufatiraho furi kurebuzwa amabuno y'abana bari kurebuzwa se imana yaremye amaso kugira ngo urebe irema amatwi kugira ngo wumve irema amaboko kugira ngo ufate irema amaguru kugira ngo wiruke ibaze umusaza ungana ngo urukire ukire abana kugira ngo ujye muri toilette urumva abasaza b'ikigiye ntabwo ari kanyombya gusa abasaza b'ikigiye nta kinyabupfura bafitira rugasanga umusaza afite urugo afite abuzukuru ariko yabona agakobwa kinjiye mu kabari ngo sha yari umusaza wigeze kuntu mu mukobwa aramubwira ati genda umunsabire nimero ze gusa komisiyo washaka komisiyo arambwira ati genda umwe gucuruza abantu nawe urangura abo ngabo urangura ukabashya ku biro urarangura nawe uzi gucuruza abantu ngo genda umumbwire ni komisiyo washakaga ahubwo nashaka gusubira inyuma nkubaza umuntu uvuga ngo gabanya amaso sinshobora kugabanya ijisho ugomba kureba ibintu byose biriho nabona intare iturutse hariya nkayibona ko ari intare nkiruka nabona umuntu akora biriya nyine avuga nabona sida nkiruka nabona korona bigeze kunyiba telefoni Nyabugogo muri 2007 nibwo nari ngeze i Kigali bwa mbere nari mfite agatelefoni ka Samusange ka Motorola gafite anteni y'umukara nari navuye icyango ngo naraye ariko mwakagira imana bazabaguranira igitangaza kirabaye i Nyabugogo ndi kurira bya bibisi byitwaga na Telecom telefoni bayikura mu ipataro sinabimenya baterera akandi kameze
kaga popi kabana, njewe nakora kumufuka, umva fite telefoni. Tugeze kwa Haji Nyanza, baravuga ngo abantu ngo nibaje kugura amata. Nanjye vamo, ndavuga nti kambwira abanyakigali ko tugeze ahitwa kwa Haji, nkora mu mufuka. Nzamuye, mbona ikintu cy'ubururu, kandi telefoni yari umukara. Nkoze kuyitushe numva ngo, tiririririri, i, funguye inyuma, sangamo amabuye y'iradiyo. Ijambo rya mbere nzi mu gifaransa ni bonsoir. Ni bonsoir. Bisobanura ngo umwami Yesu araje. Sanze atari umuntu ahubwo nsanze ari Satani yatujemo. Satani yabajemo gutya. Nanjye byanshanze gusa urabona umuntu ubuzima akora ibintu nka biriya. Biriya ntabwo ari umuco nyarwanda rwose. Ntabwo ari umuntu muzima, nta muntu muzima akora ibintu nka biriya. Gusambana biri mu bintu biryoha mw'abantu. Ehe koma nayo. Mu rusengero pasteur arabaje ati ni iki kiryoha mu buzima abakristu ngo ibirayi ngo ifiriti ngarerere ubusaza rukukuri wasambanye ivumbi rikamutuma cyangwa aravuga ati reka mbabwize ukuri kurongora no kurongorwa biraryoha pasteur ati aho hantu kuva kuri Gasumo Records yo nabwo urabizi ngi Oh my God.